abantu benshi benshi cyane haba twebwe turi mu Rwanda ndetse n'abandi bo mu bindi bihugu ku yindi migabane dore ko nyine Hamster Combat ari international cyane rwose bibaza impamvu rero ndetse natwe twese twibaza impamvu Hamster Combat mu by'ukuri itaba listed ngo tubone airdrop cyangwa se ngo tubone amafaranga mu yandi magambo. Ise nukubera iki Notcoin yo byakunze? Notcoin yo impamvu byakunze ikaba listed mu gihe gito ndetse ikanamamara nyine bigakunda abantu bayikoze bakabona amafaranga, byatewe n'impamvu zigera muri eshatu. Icya mbere, yabonye abasupporters cyangwa se yabonye abapartnership nk'uriya mugabo Delove, uriya mu founder and owner of Telegram. Ikindi, ama exchange menshi rwose yifuzaga kuyiristingira, yifuzaga ko Notcoin yaba listed kuri ayo ma exchange. Ikindi kintu ari nacyo cy'ingenzi cyangwa se indi mpamvu yatumye Notcoin iba successful, abantu bayikoze bakabona amafaranga ndetse nayo nyine ikabasha kuba listed, nuko market conditions icyo gihe cyangwa se isoko ryari rihagaze neza. Hanyuma nje kukubwira ku bintu bitatu bituma Hamster Combat itarabaye listed nkuko byari byatangajwe ko izaba listed ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi, ndetse ubu tukaba tugeze ku itariki 25 itaraba listed cyangwa se n'ukwezi kuri kubura iminsi 5 cyangwa se 6 ngo kurangire. Ese kuki Pixel Verse yo ubundi yabaye listed ariko nyine community niyishime nitubona amafaranga? Ego, hanyuma ibyo bintu bitatu bishobora gutuma coin cyangwa se Hamster Combat cyangwa se nyine indi coin yose itaba listed cyangwa se yaba listed mu by'ukuri nibe successful nka buriya nyine Pixel Verse, nubwo yabaye listed ariko nago yabaye successful. Hanyuma impamvu itabaye successful niyo iri gutuma Hamster Combat itakibeshya ngo igiye gutanga airdrop. Hanyuma rero impamvu ya mbere yitwa market conditions, nk'uko nari nakubwiye market conditions. Uri kubona ko Bitcoin iri hafi hagati y'ibihumbi 672 by'idolari, hafi aho ngaho iri around aho. Hanyuma mu gihe all time high yigeze kubigera ku 774 by'idolari, ni ukuvuga ngo muri rusange isoko rya cryptocurrency ntabwo rihagaze neza. Iyi soko ridahagaze neza rero umuntu bo wese ubonye coin aba yifuza guhita azigurisha. Rero iyo ubonye coin ukazigurisha isoko rihagaze nabi, mu by'ukuri ubona udufaranga duke. Urugero nk'igihe isoko rihagaze neza, niba wari kubona nk'amadolari 200 usanga ubonye nk'amadolari 10. Ibyo mwarabibonye kuri Pixel Verse, uburyo nyine wenda nubwo coin yabo yabashije kuba listed ariko community nta mafaranga yabonye. N'uwari kuyabona wasangaga ari amadolari 8, amadolari rwose 10 nangahe. Ego, ayo mnaga ari amafaranga mu by'ukuri. Icyo kikaba ari ikibazo nyine giterwa nuko market conditions cyangwa se isoko ridahagaze neza. Ikindi kintu cy'umwihariko kuri Hamster Combat gishobora gutuma itaba listed nuko ifite huge community cyangwa se ifite community nyinshi cyane. Niba ubu ngubu wenda ifite aba user 200,000, mu gihe na Pixel Verse yari ifite wenda nka 10,000,000, ugasanga
community buza amafaranga ngaho ibaze noneho Hamster Combat ifite miliyoni 200 igerageje kuvuga ko igiye gutanga token igiye kuristinga igaha community token zabo mu byukuri nta kintu twabonamo uretse ko nubundi nubwo Bitcoin yagera ku 100,000 by'idolari ndakeka muri Hamster Combat uzakuramo amafaranga menshi bigoye bitewe n'uwo mwihariko wayo wo kuba turi benshi cyane mu byukuri yego ikindi kintu nyine gishobora gutuma Hamster Combat itaba listed n'ukubera nyine nizo ngero wenda zizindi coin ziri kuba listed zitari kuba successful urugero wabonye nko kuri sinzi niba wabibonye ariko ndaza kubishyira muri video mu kanya ngiye kugukorera kuri Monelix. Monelix yatangaje ko nabonye hari akantu yatangaje ivuga ko idashobora gukora ikosa nk'iryo Pixel Verse yakoze ryo gutanga udu cyangwa se ryo kwalocatinga utu airdrop dukeya ku bantu iyo ni njya gukora listing ndetse listing ya Monolix ni hafi aha ngira ngo nk'uko narimbi kubwiye ndaza kugukoreraho video mite nyiguha byihuse kugira ngo mu byukuri urebe ibyo wagakwiye gukora kuri Monolix. Ubwo rero Monolix yari irimo ivuga ati twebwe ntago tuzamera nka Pixel Verse rwose rero Hamster Combat nayo ntago ishobora kuzaba listed mu gihe isoko ryaba ritarazamuka kereka sinzi niba bakoresheje iyindi mekanizme nabyo byashoboka iyo iba ari analyse yanjye ndetse nkubwira ko nyine nkoresheje wenda my skills mfite kubijyanye n'ama listing y'ama airdrop ndetse na market conditions wenda Hamster Combat ishobora kuzaba listed nko mu cyumweru cya mbere cyangwa cya kabiri cy'ukwezi kwa munani aho ndakeka ko idashobora kuzaharenga yego ngira ngo nibyo ngibyo mu byukuri yego ubwo bwari ubumenyi mfite cyangwa kubyo ngenda nsoma ahantu hatandukanye kubera ko nyine mba nibaza ese izi Telegram mining application cyangwa se Telegram tap hani mu byukuri zizaduha amafaranga nkasanga ibyo bishoboka nizitayaduha mu byukuri suko ari scam mu byukuri suko tutagakwiye kuba tuyabona ahubwo mu byukuri suko ari nibisambo nkuko tubitekereza ahubwo mu byukuri niyo mpamvu nyamukuru kuba isoko ritameze neza mu byukuri usanga n'ubundi baduhaye token zacu n'ubundi nta bya mirenge twabona ngaho ibaze twese niyo baduhemba wenda bakaduha ziriya token 230 bahaga abantu bo muri level ya 5 n'ubundi uri kubona ko harimo amadolari rwose atarenga 20 mu gihe nabwo isoko ryaba ryazamutse ikindi kintu ngira ngo nkubwire nuko buriya hari abantu bakoreye ahubwo amafaranga kuri Pixel bitewe n'uko nyine baduhaye token yabagize amahirwe tukazibona ziriya Pix5 baraziduhaye kandi baziduha coin yabo iri ku isoko ikindi ubwo twari dufite coin ariko tutemerewe kugurisha hanyuma abantu babahanga bahise babona ko niba abantu bafite token izo token nawe merewe kuyigurisha kuzigurisha mu byukuri token ziri kuza mu isoko ariko nawe merewe kubikuza abantu babahanga bahise babona ko nta kindi kintu kigiye kuba hari dumping cyangwa se hari ukuba coin igiye kuzamuka kuko nyine coin ziri kuza mu isoko ariko nago ziri kuvaho icyo gihe ni nkaho abantu nyine baba bari kugura ni nkaho ibihembo baduhaye amafaranga yacu baduhaye muri zira token twari dukomeje kuya holdinga cyangwa se kuya stakinga n'ubundi
tutemerewe kuyabikuza. Ubwo rero igihe cyose amafaranga ari kwinjira adasohoka, isoko nyine rirazamuka cyangwa se igihe token ziri kuza, utemerewe kuzi trading cyangwa kuzigurisha, isoko riba rigomba kuzamuka. Niyo mpamvu hari abantu benshi ndetse bakoreye amafaranga menshi. Ego abantu batradinze iriya Pixfy ku munsi wa mbere, ku munsi umwe rwose ubundi byari bihagije, umuntu wayiguze ikiba listed agahita gurisha yabonye 4x. Baze niba wendo wabashije gushyiramo amadolari 10 yarabonye amadolari 40, uri kumva ko washyizemo amadolari 100 yakuyemo 400 ku munsi wa mbere. Ngira ngo ubu ngubu uri kubona ko yabashije kuba wenda yamanuka, ariko nabwo ntago yamanutse cyane ngo igere nk'aho yatangiriye. Ubwo rero reka dutegereze mu kanya ibintu turi butangarizwe kuri iyi Pixel Vase gusa, ariko nkubwira ko nabirenze ndetse n'ibindi cyase n'izindi airdrop nabirenze, tuzabona igihe isoko rizaba rikimeze gutya. Hanyuma ibanga wakoresha ni irihe? Ibanga nk'uko nyine n'ubundi gutavuga ko uzabona amafaranga menshi uyakuye kuri project imwe. Niyo mpamvu ngerageza gukora ibishoboka nkabaha project nyinshi. Ibaze wenda niyo buri project yaje guha amadolari 20 ariko warakoze project 30, birumvikana wabona amafaranga menshi. Hanyuma nyine narindi kukubwira ko ariyo mpamvu nkora ibishoboka kugira ngo nkuzanire project nyinshi, zose project mbazanira ziba zizewe, wenda zishobora kuguha udufaranga duke, hashobora kuzamwo utundi tubazo, ariko project ndi gukoraho nk'umuntu ufite skills. Nago mu by'ukuri ndi umutangizi muri ibi bintu, nago navuga ko nafite skills. Niyo mpamvu ngerageza kuminimiza na losses cyangwa se ngerageza kuminimiza risk zishobora gutuma utabona amafaranga. Hanyuma rero nkubwira ko muri cryptocurrency kugira ngo ubonemo amafaranga ubundi ikintu cya mbere ni skills, ntagari uko ufite igishoro kirenze iki cyangwa se ibindi bintu birenze. Icy'ingenzi ni skills, ukaba ufite telefone nziza, connection ya internet, ibyo ubiteranyije na skills ubona amafaranga mu by'ukuri muri cryptocurrency. Hanyuma nkwifurije ibihe byiza, niba ushaka kujya ubona video zacu urakanda kuri subscribe, ukore ku nzogera iyi video uyihe like. Nkwifurije ibihe byiza, duhure mu kanya kuri Monolix, ndabakunda cyane.